yabo. Ours in return. Wibuke bavuga ngo ukwezi kwabo kurenda kuzura. Dore mera ahantu hese ajya mu ishyamba mu bitekerezo he sabato irarimbanije, akongera gutya akajya anyuzamo akabona John. Dore yahise afata poster. Hey! Mera asigaye ari umurozi ukaze, nakubwiye iyi season. Ubonye poster afashe. Just meet here. They got better night eyes than I do. They don't need night eyes. The night is their eyes. Sasa ka Isaac kazanye John aho kugira ngo kamusubize mu gihe hari aho kamunyujije. Gifts. Ati utu ni uduhanga tw'abana tuba ari impano z'abarozi. John, wibuke, ntabwo yizera abarozi, hari ibyo kaje kumwereka. Kugira gutya hari imiriro iri kwaka mu ishyamba, bahise bihisha. Dore abagabo imitwe bafite bameze nk'ibipyisi, ingurube baracanye. John abyibonera. Noneho dore ibintu bimeze nka godoro byatangiye kuva hasi, umuriro urebe. John arabibona, yari yapinze amarozi, ni umuntu w'umusirikare cyane. Dore abarozi mu ishyamba bafite ibitwe bimeze nk'iby'ingurube. Dore ubuntu bumeze nka godoro buri kugenda buturuka mu bintu bimeze nka godoro by'imiriro. John na Isaac barareba. Isaac yamuzanye kumwemeza gusa. Ibyo byose uko biri kuba, Mary aho ari ku gitanda nawe ari kubibona, ari kumwe nabo mu mugenzo, mu mwuka, mu buryo bw'umwuka. Hari icyavuyeho byinshi, dore amahembe bifite byakuyeho akanuma gusa. Mu maso ya Mary turi kubibona, nawe ariyo cyane ari kubakurikirana. Akanyoni bakajombye icyuma ni akanuma. John arumirwa. Ko umusore kureba ku ruhande hari igikeri kiri kubareba, yavugije induru, yavugije induru, yari abonye igikeri. Mera hari nawe yahise abibona ko babaguyemo. Hari urwavuye rufite urutwe nk'urw'ingurube, yahise arurasa. John nta mikino. The circle was broken. Ati ikirori cyacu kiravangiwe, kiravangiwe. Hey, sare birakomeje ngo imigenzo yabo iravangiwe. The cycle was broken. To do this.